Episode ni 8 kuri Furiki, ndetse umusobanuzi aracyari Bingo muri Bingo Entertainment. Hari basi. Hano twari turi, episode ni 8, nuko tuyitangiye. এই মেয়ে, এই মেয়েটা আমার ঘর Umukobwa yinjiye mu cyumba cyanjye, ডাকাতি করছিল। এবার aterera hejuru ibintu byanjye. একটা কথা ক্লিয়ারলি বলে, Ndabikubwiye kandi imbere y'abantu bose. সবার জন্য খোলা নয়। Sir, যদি দরজা Umuryango ntabwo ufunguye. উনি নিজে কি করে বেরোবেন? None se ni gute uzasohoka? মজা মজা করছো আমার সাথে? Utangiye kunseka. Hano twari dusoreje. Tekereza ko ibyo bintu bisekeje. বল কি কি? Furiki. আমার সঙ্গে এরকম ধরনের ফাজলামো আর দ্বিতীয়বার যেন করে Ntugerageze kuza unseka. Reka nizere ko ibyo bintu byibuka. Hey, rebe ahita acaho nyine, ibyo avuze byose bahise bamugira urw'amenyo. Ni Furiki, Furiki ni iteshamutwe shaho. Ya. Rebe. Purna, মনে হচ্ছে তোমার Ikigaragara cyo, আলোর ফুলকি এসে গেছে। umuhungu wawe afite icyo bita ibishashi by'urumuri pe. ওই Eh? কথাটা বলে দিল মেয়েটা। কারো আশা Kwibaza ukuntu nyine akantu gato yifata yigeze kuri mukobwa, তার না akagira ikintu kinini cyane. Iwaba ari aho ngaho ari gutongana agira ibiki, ariko bakamuseka. Sasa akongera akibuka izi nyine, azibukaho ibintu byinshi, kandi ashobora kuba yararenganyijwe. Ntebe bamusanzemo ibiyobyabwenge, umva nyine ni ibintu yakundaga cyane, baramugambanira. Ntabwo, reka ndeke kubaha amakuru ntazi. Nta mwagiye mureka kuntu kunyongoza ibintu bitari byo. Ariko nyine ziriya ntabwo azibukaho ikintu cyiza. Rahite mama. আজও Mbere y'uko dukomeza rero, reka mbanze mbagezeho agatangazo gato kandi kihutirwa. Mu gihe ukeneye izindi episode, tujya tubibona muri comment mutwandikira ngo yango muduhe izindi episode. Ibi bintu bisaba amafaranga. Hari umuntu nabonye yandika ngo filimi zacu ngo turaziba, ariko ngo ntabwo zijya zirangira. Oye, abishyuye ayabo tuba twarazirangije inbox. Ko ukora iki rero? Twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Niyo nimero iri hejuru mu nguni ku ruhande rw'iburyo. Utwandikira kuri WhatsApp, ahasigaye ubundi ukishyura, tukaba twaguha izindi episode. Mbibutse ikintu kimwe: umuntu ugiye kutwandikira ashaka filime ntabwo aba ari ubuntu. Ikindi cya kabiri, episode imwe tuyigurisha amafaranga 90, 90 y'amanyarwanda. Ubwo rero hari umuntu ugira gutya akatwandikira akatubwira ngo none se ngo kuri kuduca ayo mafaranga, ngo kandi kwa DJ ngo dutangayo nka desa bakatwuzuriza. None uwo DJ arasobanura? Uwo DJ hari ikintu aba yashoboye kugira ngo filime nk'ingiyi abe ayifite? Ikindi cya kabiri, uwo DJ n'iyo filime ntayo afite. Rero kuki muba mudashaka gushyigikira umurimo wacu, ahubwo mukaba mushaka igihe cyose ibintu by'ubuntu? Wowe waguha amafaranga 200 yagutunga? Rero niyo mpamvu mba nshaka ko mutwandikira muri abantu bari sérieux, hapana kuza ushaka ibintu by'ubuntu. Oya, ibintu by'ubuntu se ubwo urumva uwo murimo twawukora kangahe? Interinete, umuriro, nta nubwo umuntu yakora atanariye. Ubwo se ntagiye mutuma utwo dufaranga duke nitwo dutuma utabona filime? Filime turayifite, ahubwo sinzi impamvu uba uri gutinda kutwandikira ngo uyibone. Naho kuvuga ngo utegereje kuri YouTube, uyu munsi dushobora kuyishyiraho, ejo ntituyishyireho, cyangwa tukamara n'icyumweru tutayishyizeho, wadukoraho iki? Ariko mu gihe wowe ushaka filime uvuga uti ngenda ndashaka ibyihuta, twandikiye kuri iyo nimero yacu ya WhatsApp 0787743137. Hasigaye ubundi ibindi byose turaza kubivugana. Rohit. Rohit, yego. Bitinda mama waje kumureba. ও থাকবি না। Ni ukuvuga ngo uyu munsi ntabwo uri buze kuba uhari. Eh? Rohit. Rohit we. Rohit, আমার মনে হয় Ntekereza yuko নিজের জীবনটা নিয়ে নতুন করে একবার wari ukwiye kongera gutekereza bwa kabiri ubuzima bwawe. একটা বাচ্চা মেয়ে Furiki ni umwana. সুন্দরভাবে সরল মনে একটা কথা বলে দিল। Ariko nyine wumvisha ibyo yavuze, bivuze mu buryo ওর করেই bwo kwicisha bugufi. মা, বিশ্বাস করো আমার অনেক কাজ আছে। Nyizere rega mama, mfite byinshi byo gukora. এটাকে নিয়ে বেকার কথা বলার মতো সময় মানসিকতা Nta nubwo mfite igihe cyo gutekereza ibyo uriya mukobwa yavuze, ubona ntacyo amaze gusa imburamukoro uri aho ngaho. দেখো মা, এই Ariko rero mama, ফুলকি বলে মেয়েটি uyu mukobwa ngo ni Furiki, তো একেবারেই নয়, তার উপর বড্ড বেশি বকবক করে। Nta disipurine afite pe, aravuga avuga uko byagenda gute kose. নিয়ম ভাঙলে চলবে না। Rohit. Rohit we, ehehe, rebe. আর কি বলবে, নিজে তো পরিবর্তন হবেই না। Ntabwo azigera ahinduka. কেউ যদি এসে জোর করে ওর মনের দরজা ঠেলে খুলে দেয়। Ndetse hagize n'umuntu umuhatirije gufungura imiryango y'umutima we, byaba bigoye. Yibutsa yuko ubaye ukeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Usigaye ubone tukubwire tuti iyi urazibona gutya, biragenda gutya. পুজো এখনো শুরু হয়নি, আর কতক্ষণ? রুদ্র কোথায়? বাড়ির বাইরে Ese Rudra ari hera? গেছি না। Ese ko nari kubona abandi bana? ও সিস্টারকে ব্রিং করতে গেল। Rudra agiye kuzana mushiki we. বাকিরা সবাই Naho abandi কে নিয়ে এতই busy. Abantu bose nyine bahuganye na Rohite. নতুন গাল এসছে ওর Nyuma bakongera bagogana n'uriya mukobwa. কি করে আর আসবে বলো বর্দি? Ubundi se ni gute baza aha ngaha? Wumve guteranya. মাস্টারমশাইকে বল ছোট। Ibyo bintu uze kwibwira mwarimu. ছেলের মৃত্যু শোক ভুলে গিয়ে ছেলের খুনিকে নিয়ে যে মাতামাতি করে। শোন শানু, তোর বৌদি পুজোয় যা সব লাগবে জোগাড় করে this. Umva, ikiri buze gukenerwa cyose mu masengesho muze kugitanga. তাতে গেলাম। Ngiye hariya kuri terasi. খ্যাচ ম্যাচ আমার আর ভালো লাগে না লাবু। Nta mpamvu yo gukomeza kumva ubugoryi. Piyal, এই পিয়াল, আরে দর্শকর্মার জিনিসগুলো আনতে হবে, কখন বেরোবি তোরা? রোহিত, হুম, তুই বেরোচ্ছিস আজকে? Rohit we, bitugera. Store বন্ধ, আমি একটু Ko amaduka yose afunze. Ngiye kuba ndeba, ngiye kuba ndeba. আজকের দিনটা বাড়িতে না থাকাই ভালো। Mu by'ukuri rero byaba byiza ngewe uyu munsi mbaye ntari hano. এবারেও তুই বাড়িতে থাকতে চাইছিস না, তাই তো? এই পরিস্থিতিটা Uyu mwaka ntabwo ushaka uri mu rugo. Mba nibaza igihe situwasiyo izahindukira. আসি। Hari iminsi mikuru igera ku buryo akubitana n'uriya anti yamutuka n'iki, akavuga ati reka mbe nigendeye, জিনিসগুলো mu buryo bwo kudateza ibibazo. যা যা তাড়াতাড়ি যা। কাকা, স্যার বেরিয়ে গেলেন না? হ্যাঁ। আজকেও দেরি হয়ে গেল, আবার বকা খাবো। আরে দাঁড়া দাঁড়া, কোথায় যাচ্ছিস তুই? তুই জানিস না আজকে স্টোর বন্ধ? বন্ধ? সত্যি বলছো? সত্যি রে। তাহলে তো আমি অশোকনগর যাবো। আজ রত্না খুব হই হুল্লোড়। Kuri uyu munsi mukuru waratingiye kujya mu rugo. মায়ের সাথে দেখা করবো। Ngiye guhura na mama wanjye, bamubwiye ko bagiye kumureka. আসি যে- Sawa, ndagiye rero. দাঁড়া দাঁড়া। Ubwo nahita amenyesha Rohiti. Aste, aste. Ni gute wagenda হাইওয়েতে kandi uyu munsi bisi zitari gukora? Sasa ngo nta bintu bikora hano kuri uwo munsi. আমাদের সঙ্গে চলো। Kuki ubundi utaza ngo tujyane? কিনতে যাচ্ছি, চলো এসো, খুব মজা হবে। ঘুরে যা। এসো এসো। Ehehe, rebe. কেন? আরে আমাদের সঙ্গে Bite kutishimira, ishime wana, twagiye ahubwo. Buretse piyari we, buretse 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 mwana, ngwino hano. Abo bazanye, rebe. Hi Ricky. Hi. Bimeze bite Ricky? ও। Ahantu ugera. এই। Oh piyari we, Ricky, twigendere wana. Abazanye yitwa ngo nimba ari Ricky. ভালো আছেন? Meze ute Ricky? Meze neza uncle. আরে রুদ্র এত পরে এসে বসা। Ntaciyeho igihe kirekire. হ্যাঁ তখন বলো কি হয়েছে? N'ibiki n'ibikira, reba uri ahangaha. Ehehe, ngo ntiwitwa Ricky, abakobwa barasara barasara. Ehehe, urebe niba muzanye ahangaha mu biki. খুব মিষ্টি লাগছে। আচ্ছা, পুজোর যোগাযান কি হচ্ছে ওখান থেকে তোমাকে Umva, twari turi kwitegura amasengesho, kamujyane mu rusengero. যাওয়ার আগে একবার মা Mbere ko umujyana rero, নিলে ভালো হতো না? ntibyaba byiza abanje guhura nyakubahwa? বাবা ছাদে, তো ছাদে। বোধহয় হ্যাঁ ছাদে। Koko ari kuri terase, ahita amujyana guhura na muzehe. Urebe. Yashyushye sasa. Yuruki nimba menya ari inshuti y'umuryango, ariko ikigaragara cye yari aje ahangaha nyuma y'igihe kirekire. Sasa abangaba hari aho bagiye. হ্যাঁ মা বলো। Uyu mama ahita amuhamagara. Yego mama. আচ্ছা বলছি, Uyu munsi se? অশোকনগরের রথের সামনে সবাই নাচানাচি করছে তাই না? রানু বেলাও নাচছে। Ranu. Ndetse nanone kuba bari kubyina. করছে। Umva, ndabakumbuye cyane. তাহলে ঠিকই চলে যেতাম। Habaye hari bisi nakabaye nzi aho ngaho. কি আছি? Yemeze neza. নবাবগঞ্জে কোনো মাতামাতি নেই রথ নিয়ে, এ কি অশোক? Nta byishimo biba biri aho ngaho, aho ngaho ariko siko biba bimeze. Sawa, reka mbe nkukubye. বাজা কেউ। Rebe umunsi mukuru witwa rati. কি? Uri ki? তোমার মায়ের কাছে নবাবগঞ্জে রত্নে নালিশ করলে। Ibaze ni gute watugambana ukagambanira karitsiye yacu Piyal? Kuri mama wawe? Bihagarika ariko Piyari. তুই তো এই কটা বছর রথ নিয়ে কোনো হই হুল্লোড় হয়নি, ঠিকই তো বলেছে ও। আরে Aravuga ukuri, ntabwo twigeze tubyitaho nk'uko umwaka ushize byari bimeze. এদিকটাতে তো আয়োজনই দেখছি না, হতো তো। Yewe, nta myiteguro ndi kubona aha ngaha. ওরা সারা রাত Uzi ukuntu muri karitsiye yacu biba bimeze? অনেক দল আসতো। Yatangira kumuratira ukuntu uwo munsi mukuru uba urenze muri karitsiye z'iwabo. জয় মাসির বাড়ি যেতাম, ভেপু বাজাতাম, পাঁপড় ভাজা খেতাম, জিলেপি খেতাম। কখনো কখনো তো দুবারের রাত মুখোমুখি হয়ে যেত, সে অনেক ব্যাপার। আর এখানে তো মেলাও বসেনি, অথচ বাস বন্ধ, বাড়িও যেতে পারছি না, আর একটা রথও দেখছি না। এই শোনো। Sinajya mu rugo. দেখবে এসো। None biri aha ngaha ntabwo biri gukunda. কি ছেলে মানুষই করছিস বলতো তা? Ese ubu bwana bwawe ni ubw'ikira? Gira vuba, tugomba kujya kuri ririya duka. দেখাই, এসো আমার সঙ্গে। Ok, rata ngwino tujyane rebe. এই দেখো। Hari ibyo baje kumwereka. Yo. এই হলো আমাদের রথ। আরে বাস! Wow. এ তো দারুণ কি? রথ! Mbega ratirenze we! এই, তোমরা আজকে রথের দিনে রথটাকে ঢেকে কেন রেখেছো গো? None kuki wabihishe? যদি অশোক না এ? না, কখন আমরা রথটাকে সাজিয়ে গুজিয়ে বের করে ফেলতাম। পিয়াল, এইদিকে আয়। Piyari, ngwino hano. কেন শুধু শুধু টেনে আনলি ফুলকিকে? জানিসই তো বড়দাদা ভাই চলে যাওয়ার পর থেকে রথ আর বেরোয় না। হ্যাঁ কাকুমুনি, বলো। Yego uncle ahise amuhamagara. হ্যাঁ, আমি 2 মিনিটে আসছি। Turaje mu minota 2, turaje. পরে এসে রথটাকে ঢেকে this, কাকুমুনি তাড়া দিচ্ছি। তাড়াতাড়ি চল, তাড়াতাড়ি চল। Ehehe, ahita amujyana ku ngufu, uyasigara aha ngaha. Icyo kintu bari bamaze gukora Jagannath bagihishe. হবে না ভেবেও খুব খারাপ লাগছে। সত্যি বলছি, এই নবাবগঞ্জের লোকগুলো না অদ্ভুত। Ariko abantu b'ahangaha baratangaje. Meeting করে রথটাকে সাজিয়ে একটু বের করতে পারছে না। Sha, bafite utubazo twinshi. Sasa yaje hano. দেখুন কে এসছে। Reba uri hano. আরে রুমকিনি! Oh, Rankini! কতদিন পর- Ngwino hano. অনেকদিন। Ni ukuri uje ahangaha nyuma y'igihe kirekire. একা একা বেড়াতে গিয়েছিলে? Ikigaragara cyo rero uri mu rugendo uri wenyine. কি নানা রকমের অ্যাডভেঞ্চার, এগুলোকে কি বলে? Kuva yagiye anyura ahantu hatandukanye. O trip, হ্যাঁ? Icyo bita solo trip. কি রে, তুই মাস্টারমশাইকে প্রণাম Reke. হ্যাঁ, সরি। না না না, Kudakora ku birenge byera oya, ariko nta mpamvu. ওসব আমাদের সময় চলছিল, এদের সময় সব নেই। Hello? Ibyo ni ibintu byo mu bihe byacu, ntabwo ari ibintu bigezweho. Ese rabo amasengesho yatangira? কারণ Birashoboka ko yaba yatangiye aka kanya. কর্মা জিনিসপত্র কিনতে গিয়েছিল। Ndetse Piyari n'ikipe ye baraje. আমাদের নতুন বাগানটা দেখা। Mwereke jardin yacu nshyashya. হ্যাঁ। Niko Rudra, yego, rebe. তোমার শাশুড়ি মায়ের অস্থিরতাটা একটু বেশি বেড়ে। Urabona kudatuza kwa nyokobukwe kwatangiye kuzamuka rero. কলকাতার ডাক্তারবাবুকে একবার দেখাতে পারলে ভালো। Buriya ntibyaba byiza tugiye kumushakira umuganga muri Korokatara. Please, কেন বলছেন? আমি Ntabwo amushaka. করে দিচ্ছি, নিশ্চয়ই করবো। Cyane rwose, nabikora. Gini. Nabikora. তুমি কোথায় কোথায় বেড়ালে এবার, হ্যাঁ? Ese wagiye mu rugendo uyasigara ahangaha, abonye ko nyine uyu musaza ndetse na leta atabishimira. কি করে সফল হবে মাস্টারমশাই? None se mama wanjye aramutse akize, ubundi ibyo nshaka kugeraho nabigeraho ryari? Ko kurwara k'uwo mubyeyi kuri guterwa nande? Na Rudira. Bari ibyo ashaka kugeraho mu gihe mama we nyine akomeje kuremba. Kandi muzehe nicyo kibazo afite, niko nyoko ko akomeje kuremba, ntabwo twamushakira umuganga muri Korokotara. Ehehe, abari hano bari gusenga, rebe. Nya ibutsa ko bayikeneye izindi episode, twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743137. Ahasigaye ubundi tukubwira tuti buriya rero filimi ziboneka gutya, ariko tukazira umuntu turamubwira tuti filimi iboneka gutya. None se ngo kwa DJ ngo 300 ngo kuba ameze n'izi. Ngo 100% ko wameze neza, ayo mafaranga wowe wayaguha yakumarira iki? মা আমি তো Nimba ibyo bitekerezo ari byo ufite iyo ugiye kunyandikira, ujye ubireka. শোনো একবার Ujye ubireka rwose. ছাদে কি Ngomba ntangira kukubona nk'ikintu uzi hasi. আমার Eh?